Happy birthday to you, Divine. Ngaho fungura ukate keke ducane. Niwe ufungura ducaniwe. Niwe. Irasa neza, iraryoshye. Happy birthday. Kuvuga ngo iyi niyo happy birthday munkoreye. Ariko twakwifurije ibyiza. Y'umwaka. Okay. Sawa, mwakoze, Imana ibahe. Imbere ya kameramani. It's a block. Ukansikaho amazi. Hey guys, kambaye ikaze kuri Tesi and Kami TV show. Nkuko mubizi ni Divine, Kami and Tesi tubagezaho show. Mwese umuntu wese uzajya ureba iyi video ajya akora subscribe kugira ngo ukomeze ubone n'ibindi biganiro. Notification zikugereho ku gihe. Ibintu byose tubahe show. Igihe unaniwe wazajya wirebera Tesi na Kami ukisekera guy. Guseka si byiza. Guseka byongera iminsi yo kubaho, ukajya wisekera ibintu byose bikagenda. Ihute. Fo. Aba bafana murabizi ko abagenzi baba batambuka, nta kibazo. Ni abafana bacu. Bagomba kugenda. Murababona. So uyu munsi rero tugiye kwiganirira, dukore utundi tuntu tugiye dutandukanye. Divi, nta kintu wabwira aba bantu? Sha nyine icyo nababwira. Amaraso ugafite. Ya, icyo nababwira ni cya kindi, nta bidanje. Nuko Icya mbere nyine nuko nuko badukurikirana umunsi ku munsi, tubagezaho ibyiza bya buri munsi. Kanze gato. Bafana bacu rero turabakunda, mudushyigikire, kande subscribe, like, share, comment, ibintu bijye bibagereraho ku gihe, sibyo? Ese Divi, nkubaza akabazo: mu buzima bwawe ni ikihe kintu kijya kikubabaza, kikakubabaza? Ni iki kintu cyakubaho wenda mu buzima ukumva kirakubabaje? Ya. Njyewe mu buzima bwanjye ikintu kimbabaza nkumva kirambabaje cyane. Nyine ikintu wumva mu buzima cyakubaho kikakubabaza nyine. Muri make ikintu nanga. Cyakubabaza, cyakubaho ukumva urababaye. Ya, njyewe nanga umuntu umbeshya. Nanga umuntu umbeshya, na sosiyete zirimo abantu babeshya sinjya nzijyamo. Nicyo kintu kimbabaza ubundi cyane kurusha ibindi. Mbese nk'ubu ugize nk'umukunzi, sibyo, ugize nk'umukunzi wenda akagukorera nk'amakosa, agashaka ko mubiganiraho, akakwicaza nk'ahantu, urumva wenda nawe ukagira ngo koko mugiye kubiganiraho, ikibazo cyabayeho mugikemure, mukicara ahantu bakakubwira ati: "Ngaho mbwira ikibazo cyabayeho," sibyo? Yarangiza nyine ukamubwira nyine ukuntu wowe umeze, wiyumva. Warangiza nyine ugaceceka, wenda ukageza ko hari icyo abivugaho, sibyo? Yego. Yarangiza akakubwira ngo: "Se warangije?" Wabyakira ute? Yakumvishe gusa, agahita akubwira ngo: "Warangije kuvuga?" Wabyakira gute? Urumva nyine nicyo ni ikintu cyatuma ubabara. Ikintu nacyo cyatuma ubabara kuko kiri mu gasuzuguro. Ashobora kuba yakumvishe ntagusubize. Icyo nacyo ntabwo ari cyiza. None se wenda nyine arakubwiye ngo: "Warangije?" Nyine wowe ati: "Yego, narangije." Wenda mwari muri ahantu muricaye, akaba arakubwiye ngo: "Warangije nigendere?" Ibyo byo ntabwo byaba ari byo. Icyo cyo noneho ni agasuzuguro karenze akandi. Nyiribyondo, turi gukina filime, ariko namwe mujya mugaragaramo bikaryoha. Byambabaza nyine, it's okay, ariko nkaturiye. Nyine hari igihe umuntu akubabaza ukarira, ukagira gute, urumva wenda hari igihe nyine abakobwa cyangwa abagore. To you. Birthday to you. Happy birthday to you, Divine. Happy birthday to you. Joyeux Ese anniversaire. Reka da. Joyeux anniversaire. Reka ndakeka atari ka. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Ugasanga ari n'ikirindazi cya 200 bashyizemo. Wibuka itariki wavutseho. Ahantu dukorera n'abagenzi umunsi dukorera ahantu nyine kuri mwiza. Bandera kugira ngo batambuke banatufane. Isabukuru nziza, Divine. Rero urabizi, turagukunda, twagutekerejeho nka team yacu, turavuga ati gute tutagutungura tukagukorera akantu nk'aka? Sibyo? Turakwifuriza ibyiza, turakwifuriza gutera imbere. Ibyo utabonye mu mwaka wa 2024 uzabibone mu mwaka wa 2025. Imana ikugenda imbere mu byo ukora, Imana mbese iguhe igikundiro, ukundwe, ibintu byinshi. Turagukunda pe, niyo mpamvu twagutekerejeho. Ndabakunda nanjye. Kubera iki tutagukorera kano kantu? Mbega byiza! Urabivugaho iki wowe? Ahubwo numva bindenze, nta nubwo nabona icyo mvuga. Nyine Koko se. urabivugaho iki? Sha nyine ndanezerewe cyane nka team. Bigaragare ko mwanzirikanye kandi munanzirikana koko, team yacu igira urukundo. Ariko koko nyine niba ari byo. Mbese kubera iki wumva ko atari byo? Hari ikintu twari twakubeshya? Ni byiza nyine, nanjye ndabakunda, ndabyishimiye. Murakoze, murakoze cyane, kandi aho mwakuye Imana igira ukundi kuntu ibihuza. Mwajya mwamereza noneho Ni iki nkareba nyine? kugira bigende neza. None ni iki wumva? Make a wish, gira ibyo. Ni iki wifuza muri uyu mwaka? Ni iki wifuza kugeraho? Mbese gira ikintu usaba Imana muri make. Sha nyine nkuko muvuze ati uyu mwaka uzaba uw'ibyiza kuri njyewe wa 2025, ni byiza kuko gukura kudafite intego ntabwo kuba kuri kuzima fresh. Ya rero nanjye uyu mwaka ndi kuwushakamo igipangu cyanjye, igipangu cyanjye kinyanditseho, kandi Imana ibyumve, Imana ibyumve pe. Kame, ntacyo wabwira? Ubuzima bwiza. Nyine tugumane. Divi, turagukunda, twagutekerejeho nk'umuntu wacu, turavuga ati nk'umuntu wagize isabukuru nta kuntu nyine twari gucelebratingira nyine tukishima, tukenjoyinga. Ni turagukunda ku rugejuru, kandi n'ibyo usabye Imana ibigufashemo. Murakoze. Ngaho fungura ukate keke ducane. Niwe ufungura ducane wo? Niwe nese keke ni iyanjye. Kandi fungura neza, ariko nta kibazo pe, utabimena. Ushaka ko tutayirya? Nawe wamfasha ariko. Ewana rwose irasa neza, iraryoshye. Happy birthday! It's a prank! Yari prank! Happy birthday to you! Ni ukuvuga ngo iyi niyo happy birthday munywereye? Ariko twakwifurije ibyiza. Y'umwaka. Okay, sawa, mwakoze, Imana ibahe ngo muze mbababere, murabona abagabo. Twakwifurije ibyiza. Imbere ya cameraman. It's a prank! Ukansikaho amazi nanjye Urabyumva? nkatangara. Urabyumva ute? Paradara nk'icyatanu hamaye nkawe wa mugani wa cameraman ngo bayihambiye nk'irimo umupfu. Urabyumva ute? Mundebere namwe mwabafana mwe, mundebere happy birthday ya Divine yo muri uyu mwaka, murambonera. Tunacane. Ndebera ngo baraterana. Akira kera, akira happy birthday akira. It's a prank. Siko no guhaguruka byanze. Nese urabivuga iki bazi kuri no Sha, prank? Ubushize Murankosoye. niho dukoreye prank se. Murankosoye rwose, bafana bacu, murabibona ko bankosoye. Ubushize wadukoreye Ngo prank. ubutaha nanjye nabanywereyeho itabi. Natwe turakwishyuye. Ariko noneho ibyo banyishyuye birarenze wallahi. Ariko buriya barankosoye. Wari wanabikeye. Yari yabiketse. Nari nabyegereje umutima nk'uko abyaramwe, ntabwo Ahubwo wari mwabyumva. waduketse, wari ugiye kutuvumbura ngo biba ari byo, ngo niba ari Ariko Imana ni nziza. Do abafana b'abana bari biteguye gukata keke, ariko keke itagira icyuma ibahora. Itagira na buji. Satani ni umugome gusa, ari Happy amande. birthday to Nuko prank yanjye irangiye bankoreye uyu munsi. Guys, Ndatose ko turamukomye, turamukomye. Awe, imbavu zanjye. Uzongere. Yewe, urambonera ubuseshori wanjye, nabona bankoreye prank n'iyi ya keke itarimo, ndamubwira ngo iki? Arahita kugurira iyirimo, ariko nkawe nzakugira. Ariko Tesi na Kame bategura koko, murambonera ntabwo bashyizemo n'utubiswi twa 200 byibuze dutatu, amazi niyo barambatije, babonye ntarigeze mbatizwa. Ariko ntacyo, mukomeze kudukunda, tubagezaho ibyiza Guys, nk'ibi. murabona tutari kubona utuntu twiza? Usanga usiga. Si twiza? Ni twiza. Ni ukuri turakujyana ahantu pe. Baze kujya kukumpumuriza. Turagutama. Ni amazi manyu murayirya hose, irahari. Mwanayiryaho. Turagutsama. Guys, Nta. murabona rero ko tumukomye, sibyo? Ubushize yadukoreye prank, tubitekerezaho dusanga tutaviramo aho, turavuga ngo kubera iki twebwe tutayimukorera? Rero turamwishyuye. Baranyishyuye uruzungu pe, banteguye. Byaraturiye nta. Ariko wabonye ukuntu naje nisajije. Ndebera noneho. Happy birthday. Oya, mu iyo ndirimbo tuyihorere, wapi kabisa, iyi ni ubugome. Guys, rero ni ukuri mukore subscribe, like, share, comment kuri Tesi and Kami TV Show, notification zijye zibagereraho ku gihe. Turabakunda cyane kandi n'ibitekerezo byanyu birakenewe. Bye bye. Turabakunda, bye bye.